gute wambwira ngo umuntu yari kuri miliyoni imwe n'ibihumbi 19 by'abasubscribers, ibihumbi 10 na bingahe byose bivaho asigara kuri miliyoni imwe n'ibihumbi 200? Biriya ntabwo ari nge, ndagira mbamenyesha ko atari nge, ntabwo ari nge, kandi nta nubwo ari n'Imana irimo guhana Sabe. By the way, nimukitiranye imirimo y'Imana n'imirimo ya Satani. Bibiliya ivuga ko iby'umubiri ni iby'umubiri, iby'umwuka ni iby'umwuka. Ntabwo ibyo bintu bibangikanwa, ntabwo bikunda. Sabe nta muntu wamuroze, nabonye bamwe mo kubabeshya ngo yarozwe. Sabe nta muntu wamutegeye mu gico, Sabe nta muntu wari wapanze ngo kumufata amashusho, nabonye arimo kwifatira John ku gahanga ngo twari twabipanze. Ibyo byose ni ibinyoma murimo kuvuga, murabizi mwebwe. Uyu mugabo yasenye ingo nyinshi, ariko mwese mwatinye ngo kumuvugaho, mwatinye gukanda ikibyimba ngo no. Abandi bose nibatinya kubivuga, ngewe nzaza nicare hano kuri Yago TV Show mbivuge. Usabwa gusaba imbabazi Abanyarwanda, wa mugabo, ugasaba imbabazi abahanzi wangije. Ibi bintu ndimo kuvuga abahanzi barabizi, ariko mwabahanzi mwe mwavuye mukavugisha kuri, mukavuga inkuru mwanditsweho n'uyu mugabo, abitwa ba Kid Gaju, inkuru banditsweho, mwaba muzi inkuru banditsweho n'uyu mugabo witwa Murungi Sabe, inkuru zibica zibarangiza, abitwa ba Social muramuzi inkuru banditsweho n'uyu mugabo. Abahanzi muhaguruke muvuge ibintu uyu mugabo yabakoreye, kuko this is the time kugira ngo abantu bose bamunze icyitwa showbiz bahagarika ibintu bibi, bikorwa bibi babihagarike, twubake showbiz yubakiye ku gukora, yubakiye ku kuri. Ariko byaba bisa bite twubatse showbiz yubakiye ku gukora ndetse no mu kuri? Nako byaba bisa. So ndabibasabye wa mugabo we, bibe n'ubwa mbere n'ubwa nyuma nkuvugaho, kuko nukomeza kwishyura amafaranga, reka nkubwire none ngira gutya, nukomeza kwishyura amafaranga kugira ngo bakomeze kuzibanganya ibimenyetso, nanjye ndarushaho gukaza operation, kandi ninyikaza. Ubu noneho I'm talking to you, na undi muntu nashizemo, I'm talking to you. Uri umu big influencer, ariko nanjye ndi umu big influencer. Nubaha akazi wakoze, ariko nawe ugomba kubaha akazi nakoze. Nutubaha akazi nakoze, sinzigera nubaha akazi wakoze, my guy. So I'm talking to you. Nutansaba imbabazi, reka Abanyarwanda tunabareke noneho mvugane nawe turebana gutya. Ngewe nutansaba imbabazi, ngewe Yago mbone video yawe, sinyeneye kukwicaza kuri Yago TV Show. Uzicare kuri channel yawe usaba imbabazi Yago, ibyo wankoreye byose ubivuge. Numara kubivuga, urabizi ntago nzabigusubiramo, nta nubwo nzabikwibutsa, urabizi. Numara kubivuga unsaba imbabazi wowe Sabe Murungi, ndabisubiramo amazina yawe, Umurungi Sabe, ugomba kunsaba imbabazi wowe. Nutansaba imbabazi, ngiye kubwira ibintu bizakubaho. Nutansaba imbabazi, nabwo ngo nimumfate nk'umuhanuzi, ariko Yesu uri muri ngiye warakora kandi ni muzima. Nutansaba imbabazi, zayoyoka ubibonesha amaso, kandi bizayoyoka mu izina rya Yesu. I'm talking to you. Ndimo ndavugana n'umutima wawe. Ugomba we kwicara kuri kamera wicajeho abantu benshi, usebya kamera wicajeho abantu benshi, ugambanira izina ryanjye, kamera wakoresheje ushaka kundangiza burundu ngo unyice, nge mu kagare mbi kimuga. Uyu munsi ukaba ari wowe ushobora kuba ugiye no kukajyamo. None ubu ngubu we are going to talk, nge nawe we are going to talk. Inyuma yawe hari abandi, nabo nibakomeza kumenyera, nabo tuzazana ibyabo, nabo barekeraho. Mwabanyamakuru mwe ndimo ndabawoninga bwa nyuma, mwabahanzi mwe ndimo ndabawoninga bwa nyuma, nta ruhande mbogamiyeho. Ngewe nzajya nza mvuge ukuri. Abahanzi barangijwe ndimo ndabavuganira, ariko kandi nabo ntibazigera bamenyera izina ryanjye, kuko barabizi ko hari byinshi twabakoreye, twabafashije. Abanyamakuru nabanye namwe, ndabazi muri babi, mwebwe muri nababi cyane no kurusha abahanzi. Abanyamakuru bo mu Rwanda muri babi cyane, noneho mwebwe abakoresha social media ndabivuze. Mugomba guhinduka, mugomba kwihana, mukareka ikinyoma, mugatanga ibintu byubaka igihugu, mugacreatinga content zubaka igihugu. Ndabazi mwebwe abanyamakuru, ndabazi, nabanye namwe, nababayemo. Abahanzi namwe nababayemo. Nta muntu mbogamiye uyu munsi nta muntu mbogamiye.
nasabye imbabazi igihugu cyanjye, nsaba imbabazi abanyarwanda aho bari hose, ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko bawoninga bwa nyuma ari abahanzi ndetse n'abanyamakuru. Ndimo ndabawoninga bwa nyuma, ndimo ndabawoninga bwa nyuma. Ibyo binyoma mwirirwa mugaburira abanyarwanda, uwo mwanda mwirirwa mugaburira abanyarwanda, ibyo bishingwe mwirirwa muha abanyarwanda mukabyita showbiz, mukabyita ngo gutwika ngagatwiko, ndabihagaritse mu izina rya Yesu. Uzajya ubeshya abanyarwanda waciye kuri social media, nanjye nze nkunyomoze nerekane n'ibindi bimenyetso by'uko wabeshye. So muhagarike ibyo bintu murimo. Rero wa mugabo wowe ugomba kunsaba imbabazi pe narabavuze, n'ubu ngiye kongera mbasubiremo. Umuntu umva mboneho no gushimira abasabye imbabazi nubwo bazisabye biyererutsa. Umuntu witwa Sabe ari ku ruhembe, ari mu bambere bagomba kunsaba imbabazi, mbisubiyemo. Umuntu witwa Bruce Melody agomba kunsaba imbabazi kuri social media, aho yavugiye ko ari we ngo wamaye igitekerezo ngo cyo gushinga Yago TV show, abeshya. Aho yansebereje nyumiriya mu bikari n'ibiki byose, ibyo byose azi. Wowe Bruce Melody ugomba kunsaba imbabazi, uzabireka ibyo bizayoyoka, bizashira ubireba, uzabyibonera wowe uzabyibonera. Kuko nababwiye ko ngewe ntera mu izina rya Yesu, ntabwo ntera mu izina ryanjye, ntabwo ntera mu izina ry'abapfumu. Nahisemo kuyoboka Yesu no gukorera Imana, ari nayo mpamvu ngewe nzabatera mu izina rya Yesu, sinzabatera mu izina ry'amafaranga. Mwe muvuga ko mufite amafaranga menshi, sinzabatera mu izina ry'imiryango, sinzabatera mu izina rya hiti, sinzabatera mu izina ryo kuririmba neza ngo ninjye muhanzi uyoboye, ngo oya, nzabatera mu izina rya Yesu. Aba bantu ngiye kuvuga hano, abandi bo naranabababariye, ariko ababo bagomba kunsaba imbabazi. Umuntu witwa Sabe agomba kunsaba imbabazi, umuntu witwa Bruce Melody agomba kunsaba imbabazi, umuntu witwa DJ Brian ugomba kunsaba imbabazi. Ibyo ngibyo nabonye DJ Brian, by the way, abantu muri hafi ya Sabe muri burebe kino kiganiro, Sabe mumugira inama, kuko hari abantu bitwa aba influencer yishyuye barimo baramwangiza cyane, ariko we ntago abizi. Barimo baramuhakanira ko biri atari we wabikoze, ariko birimo birongera ubukana cyane, birimo birazamura umujinya w'abantu cyane. Ashobora gushiduka isimbiti iva abantu bashizeho, kubera ko abantu bamaze kumenya ukuri. Urabizi mu mutima yuko uri yari wowe wirukaga, wari uvuye mu nzu, wari uri kumwe n'uwo nguzi, ariko utangiye kwishyura abantu ngo bakuvuganire. Brian arimo arakoshya n'abandi wishyuye, wahaye ubufaranga, barimo bacita bagafaranga. Komeza ubishyure iby'abapfu byiribwa n'abapfumu, komeza ubishyure birire, n'abandi ba influencers bahe. Ariko nanjye uciye inbox tumwe naribi. Ubuso wagize ngo ngewe mpaye ibihumbi 20 by'idolari, ko wigamba ko ukorera menshi. Nanjye umpaye ibihumbi 20 by'idolari, nayarya namara kuyarya nkaza nkavuga ni Sabe yampaye ibihumbi 20 by'idolari ngo nze muvuge neza. Ariko naba nayari ndabizi ko ari abajene hano i Kigali barimo kukurira amafaranga, bakomeze bayarye. Ariko nabonye bitwa ba DJ Brian barimo kumushuka bambe. Abantu muri hafi ya Sabe mumukunda, mumugira inama nta